tumwegere, tumwegere, tumukunde. Ni umwana nk'abandi, ni igikundiro mu bikundiro, ndetse n'uwo kugirirwa neza, kuko nawe si we, ahubwo ni iminsi yamukubye iramuhindanya, n'ubwo ubumuntu Nyagasani yamuhaye bwakomeje kumugendaho, bugatuma abasha kuba umuntu nibura uko tumubona. Yavutse ari umwana nk'abandi, yavukiye mu muryango ukundana ndetse wuzuye urukundo. Yabyawe n'ababyeyi basenga, ndetse isengesho umubyeyi we yakoze ubwo yari akimufite mu nda yari urusoro, Nyagasani yararyumvise amumushyikiriza ari muzima, ameze neza nta kibazo, ari umwana ukunzwe na buri wese. Yakuze ari igikundiro, acaha papa ati kira mwana wanjye, yagaruka inyuma mama ati nkore mama, nuko akura ari umwana utetesheshwe, ari umwana ukunzwe nta kibazo. Iminsi yaje guhinduka ubwo yaje kubura ababyeyi be. Yari azi ko abantu bose bamukunda, kuko waganaga ababyeyi be bose iteka, yagendaga ababwira ko umwana wabo ateye ubwuzu. Ariko mu gihe bari bamaze kugenda, si uko byagenze, ahubwo isi yamukanuriye amaso, iramwereka, iramwigaragariza, areba ba bantu bose arababura, areba hirya, areba hino arashoberwa, areba epfo na ruguru abura aho ahagarara, maze agahinda gahera ubwo, gatangira kumugira inkaho. Ubwigunge sinakubwira, amarira aca inzira ku maso ye, uwarangishaga inzira y'umubabaro wese yaramurebaga, kuko yari ameze nk'icyapa cyawo. Gusa umuntu n'urukundo yahawe byakomeje kumuranga, kuko byamucanyemo itara ry'ubutwari, maze ahagarara kigabo, yiyemeza guhangana atitaye ngo biragenda bite. Igihe abenshi bamwitaga umutesi, nzapfa nzakira simbizi, babona ahagaze ameze nk'akanyoni karitse mu giti katazi niba kizatemwa, nyamara we mu mutima we hari harimo inema ya Nyagasani, ibyiringiro bikomeye, ndetse no kumva kuko byagenda kose byanze bikunze Uwiteka azahindura amateka. Nuko iminsi yakomeje kwicuma, kwihangana kurazamuka, kunesha, kwiheba, niwe waje kubamo umuntu yitubona, yamarira arayahanagura, nubwo bidashira burundu, wenda ngo birangire, kuko agahinda karitse hatabura agasigisigi k'akababaro, ariko nibura ubutwari n'intambwe yabashije gutera, ibyo wenda yahindukiye akabireba abasha kumwenyura agaseka. Yitangiye benshi, apfira benshi, atanga ibitambo bitabarika, akajya avuga ati ejo n'ejo bundi nzaseka, ndabizi Imana izangororera, ndabizi ko nubwo isi yose yahaguruka ariko hari aho nzagera, nanjye nkitwa umwamikazi, ngatuza nkanezerwa, nkabona amahoro yo mu mutima, maze akagahinda n'umubabaro bigahinduka kera habaye. Ariko nyamara akenshi ibyo umuntu yibwira ntago ariko bikunda kugenda, kuko hari igihe kigera ugasanga bimwe mu byo wari wiringiye ntabwo ariko bigenze. Nyamara ijambo ry'Uwiteka rivuga neza ngo uwiringira umwana w'umuntu avuma. Gusa uzagire neza, uzakore neza, ariko imizi yawe ntuzayishore mu muntu. Kuko burya iyo wiringiye ugafata ibyiringiro byawe byose ukabyerekeza mu muntu, ntaho uba utaniye n'uwubatse inzu ku musenyi. Kuko igihe kiragera umuyaga wa wundi wuzuye inkubi, ukaza ugahuha ya nzu ukayiterura, kuko umusenyi n'ubundi ntugira fondasiyo, ireme ryawo riba ari rito cyane. Umuntu ni umuntu rero yahinduka, niyo mpamvu ibyiringiro bye nyuma yo kubona ibyo byose yaje kwibuka ko ashobora kubishora muri Nyagasani, kuko niho honyine habasha kujya imizi igafata ikomeye nk'iy'urutare. Nuko rero yiringiye Imana, arakomereka, arakomera, akomeza urugendo bimukoye, akomeza guhatana agenda, umutima we warasitaraga, burya agahinda ni nk'amabuye, ibikomere ni nk'imizi ikomeye cyane isitaza. Burya kenshi tubona abantu bagenda ariko imitima yabo isitara buri kanya, igwa buri kanya. Gusa ntiyacitse intege, yakomeje kugenda umutima ubira icyuya,
intege ari nke cyane gusa ku maso agaragaza inkesha ari umukobwa useka neza cyane cyane ko nyagasani yamuhaye inseko akamutaka akamunogereza arakomeza yiringira Imana ariko kandi na n'ubu ngubu nubwo gikomeje urugendo rwe ni umukobwa ukeye ndetse arashima Imana ni umubyeyi utuje kandi nyagasani amugirira neza uko bukeye n'uko bwije n'umurebe rero ngo umutekereze uko ubyumva cyangwa se uko ubishaka umufate umwicaze hamwe n'abandi umuvuge ibyo ushaka byose kuko uriya ni igisigazwa cya nyagasani niba uyu Uwiteka yiterekeye isaha n'isaha zazamura ni ryawe abubatsi birengagije nyamara rikomeza imfuruka uko mureba kuriya muri we nubwo afite ibikomere byinshi ariko afite n'ibipfuko byinshi ndetse afite n'ibyo kwiyomoza byinshi arakomeye uwagucishaho yaciye ntiwahaca uwakwereka ibyo yabonye wahuma nyaboneka wimuvuga uko ubonye wimutereka aho ushaka wimugereranya n'abariya bose wimufata ngo umurebe ngo mama ngo ayi mureba umwihorera umurenze amaso nushaka umugisha umusabire kuri nyagasani umwereka Imana yonyine nk'uko bavuga ngo usaba Isirayeli umugisha awuhabwa 70 times. Nushaka umugisha ujye uwumusabira kuko n'agakoni k'Uwiteka ni umurinzi Imana yiterekeye ni ubutwari bwigendera gusa nta kindi wimureba ngo umutekerezeho byinshi nyaboneka urukweto yambaye warwambara rwakurya watonekara ibirenge ntuzabashe no kongera kwambara izindi icyo mukundira rero mwigiraho ubutwari nkamwigiraho gukomera amateka ye antera gutekereza bitangaje nsubiza amaso inyuma nkareba nkabona ibyo ndimo ntazi ibyari byo kuko iyo murebye ndatangara nkamufatiraho urugero rwiza ni igitabo ni inzu y'abanditsi kumureba no gutekereza ibye birampagije kuruta kwirirwa nsoma umunsi wose Imana imuha umugisha nge nzamusabira iteka nzahora musabira umugisha ndetse nzamugira inshuti ya hafi kugira ngo mwigireho kandi nsabe nyagasani kumurinda iteka ryose azabera abandi urugero mwari mwiza mugabo musore mugore mubyeyi uwo ari we wese nyaboneka ca bugufi wibuke yuko uyu munsi uko watangiye ntago uzi neza uko uri buze kurangira witesha agaciro ibifite agaciro gerageza urebe ibifite akamaro ibidafite akamaro bijonjora ubijugunye maze ibifite akamaro birinde nyaboneka ndakwinginze igira ku rugero rw'uyu mwari inkuru ye ni ndende nayivuga bukira bugake ariko nahisemo kuyishyira mu bice nzajye nyivuga nyivuga insigamigani nyivuga uko numva nyivuga uko bukeye nyivuga uko imbaraga zanjye zingana amaherezo nzayigera ku musozo kandi ndabizi uzawumurika nk'itara ndetse nk'urumuri rwaka cyane rumurikira abandi bose ndetse nk'urugero rw'intagereranywa mu bandi bose gira umunsi mwiza gira amahoro maze numushaka uzamumbaze nzamukubwira amateka ye nzayaguha ndahari nk'umugabo wo kuyahamya humura ntugira amatsiko ngo aguherane nzamukubwira kandi nawe ubwo azakwibwirira humura ntawaheza ntawasubiza inyuma ushaka urugero n'inama wese akamwegera aramwumva ni Nyampinga ibyo byose nubwo bimeze gutyo ni mutima ukeye nta rwango agira umuneza n'inseko bihora ku maso ye.